Niko sha, mwaje gukora iki hano ku gipangu cyacu, cyangwa muri abajura? We, jya uziba aho ngaho. Jya umenya ko uri kubwira abantu bakuru kandi babanze murata. Genda ubwire nyoko ibyo nakubwiraga. Nyina ngira kuba atishyura amafaranga ngo namuzane n'ubundi twari twabuze ukuntu tumuzana. Nta soni. Ntibagire vuba vuba ahubwo. Ndashaka kumenya abantu bankubitiye umwana nawe umubyeyi ari ikirenge. Umva, mwambwebwe mwe se bayobo, ni mwebwe, ni karibu. Twebwe nyine. Ni karibu. Kareba ibiki? Nta soni ufite, kazira kutishyura kakaza gatongana gusa. Urabona uburyo baje tomboka nk'ikimwe ikibido cy'umushara. Naringize ngo ni abantu bankubitiye umwana. Anyuka bande wanjijiwe yijimye nk'injishi yambere inyuma y'ubwanwa. Twe turi abayobozi, twabarazamo. Telefone ntayo mfite, nayigurishije nagiye kugurira abana ibikoresho byo ku ishuri bari babirukanye. Noneho madamu, haguruka ugende uzane amande y'5,000, imfura ya beneri n'ideni ry'3,000. Kurabona umaze igihe kinini utishyura pe. Maze tugire tuve aha ngaha, dufite izindi gahunda zo kujya gukora. Awa siko ruswa itazacika burundu. Itangazo, itangazo! Turamenyesha abaturage bose bo muri aka kagari ko ukwezi ko kwishyura amafaranga y'umutekano kwageze. Turongera kandi kubibutsa ko abantu bose batarishyura amafaranga yo mu yandi mezi, ejo bazabaha ba nyoko. Itangazo, itangazo! Turongera kandi kubibutsa yuko abaturage mwese mugifite amadeni mugomba kuyishyura, kuko igihe cyo kwishyura ababararira cyageze, igihe mwebwe muba mwibereye mu mafuri, mu makuvurori. Umva amabere ya nyoko! Nakubwiye ngo utange itangazo, ntabwo nakubwiye ngo unukire abaturage. Uri kumva neza? Nk'ubu nyirukanishije niwe naha nyoko. Komeze tugende. Umva mudugu, buretse ubutaha muzashaka undi muhwituzi, kuko njye maze kurambirwa cyane ko nta n'akantu muheruka kuba. Uvuze? Nyine mudugu, ntabwo nyine mperuka gusinda pe. None se nkubeshye? Gasindire mu kabari bakakubarura imihini wa mungetwawe ya baba baba. Niko wiridifura ko numva iterambere ryawe ari hafi ya naryo? Si ubundi ko numva unywa nk'ihembe, wibuka kwizigamira muri Ejo Heza cyangwa mu kibina? Mudugu, utazatuma nkubahuka. Ntabwo ntungiye urugo, naha mu kibuti cyanjye nkanywa icupa niguriye. Umva rero wa kiyobozi we, utazatuma nkubahuka, kuko ubuzima ntabwo tubuhushe. Nkunda ko wavuga ibikocamye ibiceri bigacurika imbavu. Kwanza teni yawe urenze hasi. Ubundi we nkuvugisha gute umagaze hejuru hanganye ngo ni uko unsumba sha? Ongera ubimbwire neza. Wihutisha ibyo birato byawe birimo kuganira, mudugu. Wetin be this? Wetin be this? Niko wiridifura, ushatse kuvuga ko inkweto zanjye zinuka? Ariko sha, koko maze kubibona ubu uri umutindi ijisho bwacya kari gukanura. Urabizi neza ko nagukoye kwa mukecuru wawe urinyica nikize, wambara ubukweto bwagucikiye. Ndagenda ndagushugurikira muri leta, mushakira akazi k'ubumotsi, uragenda nawe uramuka neza cyane kurusha ya mbwa yo kwa Mukamana. None uri aho ngaho wasamye, uri mu bintu nk'ibyo ngibyo. Koko utangiye kunuka ko uzi ahantu nagukuye. Wiridifura, nibyo ngibyo ushaka? Umusubize kwa wa mukecuru, none azagirirwa ajya kukuvomesha hamwe hepfo mu kabande muri cya kitoro cyanakamyemo, ugenda uyobora ibyondo. Ngonje ndi umukristo ukunda Imana. Mudugudu we, mudugu, ubu uriya yagiye mu kabari kandi wirengagije ko abanyerondo bamaze iminsi ingahe batarahembwa, bari abaturage batarishyura. Ariko uko bigenda kose ndamubona. Wa gahungu, ugendere gake. Ako nkwigendera. Mudugudu we! Ati se muri hano he namumotse? Ubwo rero nawe wamereye nyoko, ntukajya unyabiza nawe undi ntabwo tuganya amapeti. Uri kumva? Ujye umenya ko ndi mu mudugudu wari umutekano. Umva amabere ya nyoko, ntukanyite mu motsi, ntabwo ndaranira irondo na ka kabwa k'iwanyu. Ese ubundi ko mbona baguteye wakajwiga, uri kuzira iki? Nyine ndazira ko Ziba. Kaziba indiwe y'iryo mudugudu. Ntugashake kudufata nk'abanyamahanga, kandi twe tuzakugezayo, ntabwo turi abadiyesipora. Kagere ku Kagera bakakugira umucakara. Ngomba kubayobora uko nshaka, aho ibitekerezo byanjye binyoboye nk'abayoberezayo. Ese ubundi reka mbabaze, nihe mwabonye umuyobozi w'umudugudu ufite ubumenyi nk'ubwanjye? N'ibyo mwagakwiye kubishimira Imana. Ukumva neza, nta n'isoni, muranyubahuka. Ese abo ngabo ni bande bari kuza batumena umutwe w'igipangu? Niko sha, mwaje gukora iki hano ku gipangu cyacu, cyangwa muri abajura? We, jya uziba aho ngaho. Jya umenya ko uri kubwira abantu bakuru kandi babanze murata. Genda ubwire nyoko ibyo nakubwiraga. Ah, nyina gira kuba atishyura amafaranga ngo namuzane none twari twabuze ukuntu tumuzana, nta soni. Ntibagire vava ahubwo. Ndashaka kumenya abantu bankubitiye umwana nta mubyeyi ari ikirenge. Umva mwambwebwe mwe. Ese bayobo, ni mwebwe? Ni Twebwe nyine. Ni karibu. Kareba ibiki, nta soni ufite, kazira kutishyura kakaza gatongana gusa. Urabona uburyo baje tomboka nk'ikimwe ikibido cy'umushari. Nagize ngo ni abantu bankubitiye umwana. Ko nari ngize ngo ni Hanyuma se inzihiye. Katugaruke kuri bizinesi, nako kuri gahunda za leta, urajya Uretse Nyine kugenda. nimuze tuvuganire aha ngaha. Haguruka. Ni karibu. Mva madamu, mbere y'ibindi byose banza wicare hasi hano, nubwo ari iwawe, nanjye ni mu bwatsi bwanjye nyobora. Ugize ngo- Chini arezi vuba vuba hasi mbwire. Ubu nabahamagariza umugabo wanjye akaza akabanyuka. Anyuka bande wanjijiwe yijimye nk'injisho yambira inyuma y'ubwanwa? Twe turi abayobozi, twabarazamo. Ariko rero ababyeyi. Funga kinywa chako, funga wa public toilet. Ariko undi madare kamubaza, muri aya mezi 3 ashize wishyuye amafaranga y'irondo? Ntabwo nzi kwiyishyurira. Iyo yama mu ntoki sinari buyakugereze ibukuru. Gakora muri kuveza ibisambo gusa. Ibisambo gusa nyine. Ibi birangiza bikavuga ngo bayabihe mu ntoki, kandi ngo abantu ngo babigisha ngo kwishyura, kandi njye nta n'ibyo nzi. Njye nta n'ibyo nzi. Gusa telefone ubwira. Yes, ibyo navugaga cyagiye mu nteko y'abaturage se, maze abaturage bantera amashyi ngo kaci kaci. Nuko maze bya mudugudu bitangira gukorwa n'isoni, mbona bitangiye kurisha nk'imihari ngo menye ibanga. Ariko mwa baturage mwe, uzi ko mwigometse, uzi ko mwarenzwe n'ivuzivuzi neza neza. Umva madana yawe, ugarukeho Uze telefone yawe wiyanikishe ku buryo uzajya wishyurira amafaranga y'irondo, tuzajya kuvuga ngo yatanze mu ntoki, ngo bamutekano, ngo bamudugudu, ngo bayariye. Ndabona mwatugize ibisambo neza neza, wagira ngo hari uwo dusangira agacupa cyangwa kuma. Rero ndumva ariyo nama nakugira, kuko ndabona mwaratugize ibisambo neza neza njye na mutekano. Maze ubwo bufaranga bwawe bw'inyinshi n'ikize uzajya ubushyira kuri telefone, abajenti nabo barahari, utanabizi bazajya babigukorera, maze ubone uko wishyura amafaranga neza utazadushyirisha. Telefone ntayo mfite, nayigurishije nagiye kugurira abana ibikoresho byo ku ishuri, bari babirukanye. Sinababwiye se ajya yama mu ntoki? Gahabwa tije itagira burundu, nzaza mbyikorera, mfite telefone. Noneho madamu, haguruka ugende uzane amande y'5,000 imfura ya beneri n'ideni ry'3,000. Kurabona umaze igihe kinini utishyura pe. Maze tugire tuve aha ngaha, dufite izindi gahunda zo kujya gukora. Awa sikoro ruswa itazacika burundu.